Ndagushima Mana Haleluya, ko bene wangize umuntu. Haleluya, bene Ndagushima da. Mana Vuga ngo ko Uwiteka wangize Imana umuntu. arankunda. Uwiteka Imana arankunda. Vuga ngo Uwiteka Imana arankunda. Uwiteka arankunda cyane. Yadukuye kuri byinshi, adukura kuri byinshi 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 bibi. Yego. Umeze neza mwene da? Cyane, usibye ko kurabimeze. Muri iyi minsi turabizi twugarijwe n'ibintu by'ibyaha byinshi cyane. Korona yaduteye gutera inda abana b'abandi, kugira iki, nanjye ubwanjye pasiteri bijya binanira kwihangana, ariko nkakomeza nkakizwa. Haleluya! Ye, amina. Hey, buri wese uri hano nazane Bibiliya ye, nazane Bibiliya n'utayifite, kandi Pasiteri, turamufasha gusoma ijambo ry'Imana. Inzara yaranyishe muri korona. Nta kibazo mwene Inzara cyane. yaranyishe muri korona, ngenda ndayigurisha rwose. Soma mu ijambo ry'Imana. Ariko Bibiliya nyifite mu mutwe yose. Ijambo ry'amafaranga y'Imana. Haleluya! Ukunda Imana? Cyane cyane. Ukunda Imana? Ndayikunda. Ukunda Imana? Cyane. Tugiye gusoma mu ijambo ry'Abakorinto. Uwiteka Imana yarangumaha. Haleluya. Ngumaha, haguruka, haguruka, uyu mwanya ni uw'abapasiteri. Haleluya! Amen, amen, pastor. Hagarara hariya mwese, muntera umugongo, muntera umugongo aho ntabareba. Haleluya! Amina. Haleluya! Amina. Haleluya! Amina. Vuga ati: "Kunda Imana," murebe hirya. Amen. Kunda Imana, turebe hirya. Nkunda Imana. Nkunda. Nkunda Imana, nkunda Imana. Amina. Murebe hirya. Yego. Musubire kwicara. Murakoze cyane, pasiteri. Haleluya! Tugiye gusoma ijambo ry'Imana mu Bafilisitiya, umurongo wa nyuma, ibice bya nyuma. Aravuga ati: "Mwahageze? Mwahageze mwene se?" Amen, twageze. Aravuga ati: "Haleluya!" Amen. Ukunda Imana? Amen. Reka mbashake neza. Aravuga ati: "Haleluya!" Amen. Haleluya! Amen. Aravuga ati: "National Bank of Rwanda." Nuko se avuga? Ntabwo ari uko, ndibeshye, ndibeshye bene data. Reka mbabwire ukuntu havuga. Haleluya. Amafaranga 500. Ufite aho ngaho Bibiliya byanditseho? Amafaranga. Pasiteri ni uw'imitwe. Pastor, turiba. Mwene data, neretswe. Pasiteri, uriba. Mugume hano mbabwire. Pasiteri. Aya mafaranga nayo agomba kujya mu byako mu Bafilisitiya ibice 8. Haleluya! Ibice 8, Abafilisitiya, umurongo wabo wa nyuma.